munsi wa wejo hashize nibwo twabonye inkuru mbi rero ya bamwe mu bakozi b'Imana n'ubundi ukunda kuvuga mu magambo yawe uti njewe ntago biri ngombwa ko manura kwa kundi bavuga ngo zopaya iki atari ko abakozi b'Imana cyangwa se abo kurano makamera ati ni bace cyane bakorera Imana cyangwa se bahanura mu nyungu koko z'Imana aho bivugwa ko ngo umugabo yatwitse umugore n'umwana ibyo bintu wababibonye ku mihanda nawe atisize uri kumukuramo nawe atisize kuko nawe yarari yego ni nawe wagizweho ingaruka n'umuriro kurusha abandi nubwo nabo byabagizeho ingaruka umugore ariko nituramubona umugore nituramubona we dukamese bari kwa muganga hamwe n'umwana bombo kwari bose kwari batatu bari kwa muganga yego hari ikintu uvuze ngo nawe atisize ariko bamwe bati babanje kurwana ati ahanini biriya nibiguma by'imirwanire ati wenda nubwo haje mu muriro nawe ni kubibona yabiteye gute se sibo batanze amafaranga yahari yababaga aho yabatwikiye sibo baguze iyo gaze yakoresheje aba diaspora rage kubarenganya uravuze ngo nta ruhare babifitemo none se kimwe nuko yari gufata icyuma kimwe nuko yari gufata ikindi kintu ariko ntibika bigaturuka ahandi nibe baturukeho nibituruke mu mafaranga yabo ushatse kuvuga ko byatowe n'umurengwe murengwe nyine kiri hagati y'amezi atandatu n'imyaka ibiri yego ni hazabu y'amafaranga 500,000 kugeza kuri miliyoni ebyiri cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano naho biriya bakoze biriya byitwa ubwinjira cyaha mu cyaha cy'ubwicanyi kuko ubwicanyi ntibwabaye kandi bikozwe ku bushake iyo ubihamijwe n'urukiko vuga ngo ubihamijwe n'urukiko uhabwa igihano cya burundu eh uni wowe aniwe sibyo boni bariye icyo nshaka kuvuga rero kuba yakoze biriya ni igihe cyari kigeze ngo Imana imugaragaze kuko igihe cyari kimaze kuba kinini cyane yiyita intumwa n'umukozi wayo imirenge ibiri imirenge hagati none y'uturere tubiri imodoka ituruka hafi mu kandi karere ikaza mu kandi karere gutabara kujyana umuntu kwa muganga urumva yasanga ahubwo agiye hari uwo muntu ubwenge bw'umuntu ufashwe ninda uko bukora butabaza mu kandi karere biba bigoye none hey ndukwe aho hantu isukiramo ubwo mu kagari ka katabaro harimo imodoka zingana iki zose zaranze umwaka ni muke bahawe mu murenge wa Kimisagara habamo imodoka zingana zose zaranze mu karere ka Nyarugenge habamo imodoka zingana zose pe ku buryo hitabajwe imodoka yo mu kandi karere ibyo byose nubwo byaba ari ukuri byatuma umuntu akeka ko ibyo bamuvuga ari ukuri agaragarira mu byo akora niba umurimo utunganye kandi uboneye sibyo yego ni gute woroshya ibibi bikuvugwaho hari igihe uri umukozi w'Imana ukanga guhora ese wamugani mwamushaka umuntu atera agatebe kuri ribu uyu munsi nareze ejo nareze ejo bundi nareze kandi umukozi w'Imana ahura n'ibigeragezo byinshi birizana hari n'igihe bizanwa n'abantu ariko bakabizana kubera imana none in case ari wowe uri kubyizanira se ubwo ni ndo byizanira ari hagati y'umugore n'umugabo nsanze ubu sindi hanze se yego none umugabo from nowhere yasuye umugore wanjye ntabyo nzi ari uwo mugabo ntabyo yambwiye n'umugore wanjye ntabyo yambwiye niki kiza mu mutwe wanjye ako kanya ubu sari nk'umuturanyi umuturanyi nyine none se uri kushaka kubigereranya nibi cyakora nibi harimo umuturanyi uvuko ariko
bitwaye yarabafashaga ariko akababa hafi kandi kubaza kuki mu bikorwa byo kumfasha uri kunkorera nta communication itomo yirimo oya gusa ikigaragara cyo rwe abagabo mukunda abana banyu iyo uriye umugabo rero atwitse wa mugani kakana nana gakuremo nange icyo kintu nicyo kintu cyane y'ubwoba umujinya w'umurando apana nari mbeshye ngo umurandura nzuzi nyine igize umujinya ukarandura inzuzi ibintu birarangira ariko ibitwara abantu si urumva bikira kurandura inzuzi gusa abagabo none umwana wa mbere bakunda abana pe ashobora no kugafata akaba yagaha n'umutanti naho ngati mfasha uyu mwana bakitwika banze nkwika uyu mugore ariko nanone nkibaza akabebe kangana kuri wa muntu muracyavuga ko ari umukozi w'Imana ntabwo yagera kuri iyo level wowe uza kababaro kumubyeyi utarabyaye kandi yubatse urugo ndakazi niba ukazi se kuki utashimira umuntu wagutereye inda nk'ukuri atabantu baraza bakerekana urukundo bagasomagurana bakashimirana bakagira iki bona rwema nigereye aha ngo ntabwo uri romantike wowe umva ngo wowe ngo genda mbega batumye nsekana n'ababaye ngo ntabwo uri romantike nuko wabibonye iyo comment narayibonye narayisomye kuri channel yanjye ni yawe nyine ngo ni gihe kihe kitari ngombwa rwema agomba kudakunda mu mugore we nikiba nzakimubwira rese njye mbihimba nikibanza akibabwira abantu baravuze ngo rwema numu philosophe pe ngivugo zabagira kitari ngombwa nzakibabwira ariko ngihimbe urashaka ngihimbe nona oya nugihimbe ariko ukimwangukuri umunyamakuru umwe nacyo yakoze inkuru Brazil we yavuze ko ati abagabo birinde gushyushya inkuru ati ibi ngibi ni ibyago byabaye bisanzwe wa mugani wasanga Boaz uyu munsi mu hanyuma uri ya mupolisi ndi kureba ashoreye Boaz ari kumujyana he twasanga uyu munsi oya iyi si video uri kure nabwo ndi kuyireba se uyu mupolisi ashoreye Boaz ari kumujyana ko ari impanuka ko ari gaza ukurikira ikiganiro cye ariko se nge mujye mubikurikira mwebwe mufite umwanya nge mfite esprit d'analyse esprit de critique urumva hanyuma ko ari impanuka ya gaze uyu mupolisi ashoreye Boaz wabaye kuriya mu maso amujyanye kwa muganga se gusa none se ubundi yafungwa akimeze kuriya icyo ndi kubaza nyine ubuhabuza abandi bantu bashorera Boaz oya birashoboka kwenda buretse uravuze ngo na madame wa Boaz polisi niyo yamushoreye imuriza hariya muri ambulance oya none kuki Boaz ashorewe na polisi Gasaro TV Abakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze mererereye mu mpande zose z'isi mbasuza cyane abari mu Rwanda n'aba mediaspora muri rusange turabakunda cyane kuko namwe mutwereka urukundo umunsi ku wundi munsi twakiriye Rwema nakagaruka ariko uyu munsi namukoreye amakosa maze kubunsabira imbabazi muri comment rwose yarakaye Okay, tugwaye ikazi. Amakosa nakoze bamwe bashobora kuyibaza ati nayaye. Uyu munsi namukereje cyane. Kandi Rwema murabizi ko ari umuntu wubahiriza isaha ushaka ibintu kugishye. Ibintu byagenze uko ntabipanze rero Rwema. Ntabwo uri gutakaza ikindi gihe. Oya ntabwo uri gutakaza igihe. Ushaka gusuka essence mu muriro. Oya ndagyanga abantu muri comment baze gusaba imbabazi. Se bari bahari. Umuntu asabira imbabazi aho yakoreye icyaha hari igihe umuntu aba n'ikiganiro agahita avuga ngo rwema uyu munsi ngo bimeze gutya rero kujya dukora ikiganiro baze kuza kubyandika nakirega mbere babyanditse se ntibamenye icyabaye byatwariye oya abakunzi bacu tuba tugomba kubasobanurira ukuri ntabwo mbikunze nabyo wongereye sanse mu muri ntabwo bikunze ubwo bagakate n'umwe ugomba kumenya ibyambayeho hagati yanjye nawe atari twe twembe nta muntu n'umwe ugomba kubimenya wundi ubwo kameramana agakatemo niba utagakunze nabyo nta kibazo tugwaye ikazi nabikata uraba wongereye ikindi mu muriro ariko serwe nabikata uraba ukoze irindi kosa ryo guhisha icyaha amanyanga oya kubera ko wavuze kutabikunda kandi nange sinshaka kugutakaza oya iki ngiki uri gukora nugikata
urabuhisha icyo wakoreye ku mugaragaro none rwe ariko biri serije uduhimbabaze oya niba wacunze niba wacunze ko ndi buzitangire kuri kamera naho ntazo ngo oya turabiganirira inyuma ya kamera ibintu biragenda neza ntabwo ari njye ubizanye kuri kamera reka twikomereze ntabwo ari njye ubizanye kuri kamera aka kanya Rwema umeze gute aka kanya meze gute umaze kubisobanurira abadukurikije umeze nabi ukomeze umaze kubisobanurira abadukurikije oya nyine muri muduye ikiganiro ndagira ngo abakunzi bacu wihangane inkomyi yabayeho ibyo ahubwe tugendera aho ngaho bo bihangane oya wowe wihangane njyewe se inkomyi yabayeho ni inkomyi gahota none se bo bati harabura kwihangana abatureba njyewe njye nihangane wihanganye wowe ukaduha ikiganiro n'umutima utuje abatureba barishima ariko Rwema uyu munsi aje nk'uyu munsi wa mugani hajemo ako kantu akaza hano akatanga ikiganiro atishimye adakeye ku mutima ndetse reka mvuge no mu byo tugezaho kandi tugezaho amagambo y'ubwenge abantu ntago baryoherwa niyo mpamvu rero mbanje kuvuga ngo twihanganire inkomyi yabayeho oya nibiba bihira birabazwa watetse ntabwo ari njye birabazwa watetse reka twitangirire ikiganiro anniversaire yagenze neza haryo nibwo twahura nyuma ya anniversaire nibwo twakorana wabaga hezu wabaga simbizi twari twaraburanye ahubwo niwe wari warabuze wari uri busy cyane mu kandi kazi kawe uravuze ngo kuva nyuma ya anniversaire nta biganiro ndakora oya nokuri nango akimaye ntabwo ari uko mvuze ntabwo mvuze ngo nyuma ya anniversaire nakwimye ikiganiro ahubwo ndi kubaza ngo uravuze ngo nyuma ya anniversaire nta bindi biganiro ndakora oya ngiye kuri cana nange ntabwo uragikora niho ndi kuvuga ahandi ushobora kuba warabikoze ndi kuvugira ku gasaro gasa mu ishuri wabonaga amanota angahe menshi cyane abarimu bakwigishije bazabanzanira umwumwe badi kuko baguhaga amanota yose wowe ndakubaza ikibazo aho kumpa igisubizo ukansubiza ikibazo cy'ikibazo ukampa igisubizo cy'ikibazo njye ntabajije nibyo kugasubiza ariko ugasubiza igisubizo cy'ikibazo ntabajije nyuma anniversaire njye nako warangiza bakaguha none se nigeze mbaza niba wowe twarakoranye nabajije niba nyuma ya anniversaire nta bindi biganiro nakoze wowe uri kwiyumvamo aho ngaho wakoze ahandi niko navuze nasubije wari kuvuga uti warabikoze byinshi ukaba urasubije noneho tukibaza impamvu wowe tutagikoranye nibwo byari kuba bikeye twaraburanye hagati yanjye nawe nanjye twaraburanye ibyo ndabyumvise ibyo ni ukuri yego ariko wivuga yuko ngo nagiye mu yindi mirimo ngo nkanga gukora ibiganiro oya nago wabyanze ahubwo cyari ikibazo cy'umwanya statement wakoze ni ukwivuga ikisobanura ntibabyumve nabi oya ahubwo ntibabyumve ukundi kutari uko mvuze statement wakoze nyuma ya anniversaire ko nahugiye muri rwinshi sinkora ibiganiro ntabwo ariyo ibiganiro narabikoze keretse wowe tutakoranye ese kuvuga byinshi nge nabonye kimwe none se ni amakosa yanjye kandi ni na kimwe wakoze Rwema uyu amakosa yanjye Rwema umunsi ashaka kunkoresha penalty wa mugani wumve ko ndi umuswa se nta kiganiro nakoze kwa dynamic nta kiganiro nakoze kwa pizzo kimwe cyangwa bibiri ndetse muri cyo gihe cya nyuma ya anniversaire uri mu kazi nabonye kimugwa wamuganira amakosa yanjye kosa ntabwo ari aya ariko aho twagiye ngusaba ibiganiro wari uri mu kandi kazi wa mugani batagira ngo nagiye mbona arabanyandikira ati Rwema kutari kumuzana tuganire ikiganiro twapanze kwa gatandatu njye nawe yego twaragikoze ibintu byagenze uko tutabipanze sibyo se Rwe byagenze ko tutabipanze ko twatwabipanze kubera nde nawe mu vuye
kubera ngewe yego umfe umuntu wasabaga imbabazi none ariko rwe nawe nukuri ko imana igushaka kunkira amakosa yose kuwa gatandatu hari ahantu wari wagiye runaka kandi twavuze ko tuhahurira tukakorera ikigani oya warambiye ngo mu mwandiko igihe icyo gikorwa kizatangirira n'isaha ya saa mbiri hagati aho ngaho barimo nzagusinyara nimbona bigenze gutya na gutya ni ukuri ku Imana ndaguhamagara yisomere kuri mikoro warambiye ngo saa mbiri uraba uhuye n'abo mwari guhura kuko wambwiye ko udakunda ko ibintu byawe byose tubishyira hano noneho urambwira ngo nubona isaha none si igikorwa gicyakorerwa gaho ngaho isaha ntirimo ntitukizi twese ugiye gutuma nsoba message warambwiye ngo abo bantu rwereka nukuri ku Imana message yongeye kuyisoma komeza wiyanika imihanda kuko ndayifite komeza wiyanika imihanda oya uretse gato ahubwo rwemo uyu munsi ari kunkira ha makosa yose nayo ntakoze warambwiye iyo umuntu agushyizeho amakosa urisobanura yego warambwiye ngo saa mbiri judgment yego ngo saa mbiri aba ari bwo duhura hanyuma ibindi bizagenwa nabo musaba muri kumwe si byo se yego none twarahuye saa mbiri oya wari guhura nabo bantu rwemo ubundi reka mbabwire nuko nukuri ku Imana uyu munsi uri kunshanga ukira amakosa saa mbiri aba ari bwo duhura oya wari guhura nabo bantu yes none se ngewe n'iyo hanyuma nawe wari kuza kuko ibikurikira biri bugenwe n'abo bantu na gahunda z'abo bantu nugaye makosa yo nukuri ku Imana sinye kandi dukurikije gahunda zari zitujyanye kandi none nko ibyo bidahagije dukurikije gahunda zari zitujyanye ntabwo twari kubura mu mwanya w'ikiganiro rwe uyu munsi icyambere bwari ubukwe dot sinasabwaga yego sinasabaga nari umushoferi kandi doti igihiba imara uwo mushoferi yaba ari gukora ikigani ariko rwe ndetse kikarangira doti itararangira naraguhamagaye urambwira ngo byakugoye rwe ujye utinya Imana ubwo ngiye ngiye kwiga gutinya Imana ngana ntya rero byarapfuye ibyo ntibizakunda oya ubwo rwe tukira amakosa warambwiye ngo gasanga byangoye cyane ngo nago byakunze reka nkubwire ukuntu uri kubeshya ntabwo njya nkunda kuvugana nawe kuri telefone videographer twari turi kumwe mwari muri kumwe nabisobanura ugiye kuvuga yuko yagize n'uruhare mu gukererwa kwawe kuri uyu munsi oya nta ruhare yagize nese ko ngende umunyamakuru akaba mu cameraman urumva byahura uyu munsi byo ni amakosa nayakoze ariko kwa gatandatu nukuri ku Imana ntayo wakoze iyo umuntu andenganyije birambabaza none kuki urenganya abandi rwe nagusabye imbabazi icyo utashaka gukorerwa ntukagikorera abandi ari nayo mpamvu nanjye nasabye imbabazi ntabwo byakunda kuko wanga bakurenganya none warenganyije ibyo ushaka ntabwo uri bubibone nakurenganyije ku isaha ibyo ushaka nturi bubibone ntabwo uri bubibone reka dukore ikiganiro gusa ibyo nshaka sindi ubibone bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga iki ese birabishaka nabyo oya dufite mind bifite mind ku buryo biri bushaka ibintu kandi bikabikora oya icyo nshaka nuko tuganiriza abantu none wabyanze turimo kwiganirira twembe reka nangire ikiganiro rwe turi ku itariki ya 21 nimba ntibeshye 21 ku munsi weje ya 21 yego ya 21 urakoze kunkosora ku munsi wa wejo hashize nibwo twabonye inkuru mbi rero ya bamwe mu bakozi b'Imana n'ubundi ukunda kuvuga mu magambo yawe uti njewe ntago biri ngombwa ko manura kwa kundi bavuga ngo zopaya iki atari ko abakozi b'Imana cyangwa se abaho kuri ano makamera ati ni bake cyane bakorera Imana cyangwa se bahanura mu nyungu koko z'Imana aho bivugwa ko ngo umugabo yatwitse umugore n'umwana ibyo bintu wabaye bibonye ku mihanda nawe atisize uri kumukuramo nawe atisize kuko nawe yarari yego
ni nawe wagizweho ingaruka n'umuriro kurusha abandi nubwo nabo byabagizeho ingaruka umugore ariko ntituramubona umugore ntituramubona bari kwa muganga hamwe n'umwana bombo kwari bose kwari batatu bari kwa muganga yego hari ikintu uvuze ngo nawe atisize ariko bamwe bati babanje kurwana ati ahanini biriya nibiguma by'imirwanire ati wenda nubwo haje mu muriro nawe ni kubibona ntabwo ariko mbibona kuko sinari impari ikigaragara cyabaye nuko inzu yahiye kandi hakabamo inkomere inkomere nizo umuriro kurusha ko ari iz'imirwano y'umugore yego kuko imirwano nayo yarabaye byo ndabizi urabizi none se rwe abagiye gukiza barabivuga mu busesenguzi bwawe ubona umuntu kugeza aho afata gazi agacana si yamakimbera n'ubundi bamaze igihe kinini ahubwo amugana icya kintu kidini si igihe kinini kandi ubukivuye ko aba bantu bamaze umwaka ba umwaka ni munsi ubukwe ubwo icyo nicyo gihe kinini muvuze ko umuntu mubanye mu buzima bwa buri munsi umwaka wose mu nzu abari kinini rwe ntabwo ari kinini ntabwo ari kinini ubwo natangira kurira ngewe oya wewe wabaye umusaje nagwarira natangira kurira ko nanjye ubwo nta ubwo se twaba tumaze ikingana iki twebwe oya wowe iriya myaka warayirenze ubu wagiye mu kindi cyiciro aho ugeze uyu munsi ndatekereza ko nta byakugora kwihanganira nabariya ntabwo biriya byabagora niki cyananiranye se kwihanganira hariya ahubwo nibyo nagera ari nkubashishe nk'umusesenguzi kugira ngo umuntu agere ahafata gaza yicane ubona wa mugana iki kiba cyananiranye nta na kimwe kiba cyananiranye ahubwo umwami bakorera baba bamwemereye ngo abakoreshe ibyo ashaka ko biba imana igatabara nka kuriya byagenze nyine ibintu bikabagendekera uko batabipanze hanyuma bakajya gusogongera ku bihembo by'ingaruka kuko biriya ntabwo biri urangire gutya none se umugabo ari inzu azishyuza se bazabone bamwishyura aba diaspora bazayatanga ubundi se aho babaga ntabwo bayibishyirwa n'aba diaspora rwe ntabwo byakoroha kumva umuntu watwitse umwana n'umugore ngo diaspora igiye kwishyura siyo yabiteye yabiteye gute se sibo batanze amafaranga yahariye ababaga aho yabatwikiye sibo baguze iyo gaze yakoresheje aba diaspora rero ugiye kubarenganya uravuze ngo nta ruhare babifitemo none se kimwe nuko yari gufata icyuma kimwe nuko yari gufata ikindi kintu ariko bigaturuka ahandi niba baturukeho ntibituruke mu mafaranga yabo ushatse kuvuga ko byatowe n'umurengwe umurengwe nyine mugabo nanjye kwishima mu kanya nari ngiye kurira byibuze ndumva none se ngaho tubwire byatewe n'iki ni shitani ariko shitani kandi umunsi umwe shitani izabahondagura kubera uramuyibeshye none se rwe niba uri umukozi w'imana wagera aho ushaka kwica abantu tuvugisha ukuri ari voluntary act ubishaka ubigambiriye kwica umuntu utabishaka utabigambiriye ni icyaha gihanishwa igihano cy'igifungo kiri hagati y'amezi atandatu n'imyaka ibiri yego n'ihazabu y'amafaranga 500,000 kugeza kuri 2,000,000 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano naho biriya bakoze biriya byitwa ubwinjiracyaha mu cyaha cy'ubwicanyi kuko ubwicanyi ntibwabaye kandi bikozwe ku bushake iyo ubihamijwe n'urukiko vuga ngo iyo ubihamijwe n'urukiko uhabwa igihano cya burundu yego kugira ngo habonekemo inyoroshya cyaha n'ingingo yapfa kumurengera imwe gusa nuko ibyo yahoye Belize n'umwana byabukuri ko bibaye ukuri habaho umujinya ukoresha byinshi ubusembure sibyo yego na ziriya ntonganya n'imirwano yabibanjirije byahinduka impamvu nyoroshya cyane ariko nabwo akabihanirwa
nabwo akabihanirwa urumva bahita bamuzana kuri 25 mana yanjye nibwo byakoro none serwe nawe ufite experience reka mvuge mu rugo umuntu ari gukeka nabwo wa mugani hari icyo twita DNA test nimba uri gukeka ko umudamu wa yasambanye kubera icyo utavuga ngo nimba nizeye reka tujye gupimisha ukarinda ukora biriya hari ibyo nakoze se kwa ndi uri kubibaza oya ndavuga umuntu akarinda akora biriya nuriya niwe twakabibaje uriya niwe twakabibajije uri gukoresha ngewe rero ni ngewe nabwo oya mvuze umuntu oya ukarinda ni akarinda akora biriya ni wowe aniwe sibyo uboni bariye icyo cyaho kuvuga rero kuba yakoze biriya ni igihe cyari kigeze ngo Imana imugaragaze kuko igihe cyari kimaze kuba kinini cyane yiyita intumwa n'umukozi wayo kandi kuva uyu mwaka watangira Imana yavuze ko mwese abiyita urumva yego ko uko muri intumwa zayo yabatumye izagira ite izabashyira ku karubanda cyangwa ku kabusunzu ni ku karubanda ku kabusunzu ho tube tuhihoreye yego biyo byahageze biba byageze iwa ndabaga igihe kirageze rero ngo buri umwe wese imutwereke ku mugaragaro none rero ikindi nibaza kubera iki ahanini umuntu ashobora gukora ikintu afasha abantu nawe ngira ngo wenda uri mu mwandiko abafashije abantu benshi cyane batagira ningano ariko batari abo kuri imihanda yacu ugasanga umuntu agira neza ariko nyuma yaho ugasanga twerewe ikindi kintu atitandaga urugero hari umukozi w'Imana twabonye ukoreshwa muri uyu mwandiko wenda sinshatse kumenshoninga amazina ye ati uyu muntu niwe bivugwa gutyo ariko ugasanga nuko yakundaga gufasha iriya famiye cyane aba diaspora bakabafasha mbese akababa hafi umunsi kundi none byaba byari byo byateye uriya mujinya wa ntabwo ubona ko uri kugaruka ku gisubizo icyo gihe umuntu wakoze biriya watwitse umugore n'umwana atisize yabaye convinced kuwo muntu ari we se w'umwana biramurenga birenga ubwenge bwe ati tugomba gupfa ariko yaketse yes gukeka kugeza aho nemera ko ari byo hari ikintu kiri kubisunika none biramutse bibaye byo kandi ko ariko aziregura urumva bazavuga bati turagusabira igihano cya burundu ahita avuga ati murakoze cyane DNA irakorwa kurikira nyine azavuga ati nimumfashe mukore DNA ndebe se w'uyu mwana sibyo yego nuko nibisangwa ko wa muntu ari wese koko ngaho banzutse bizi cyo hanywa dukomeze muri ruzongera wake icyo mbona cyo Imana yateguye plan zo kuburiza imigambi z'umwana w'umuntu na satani oya ariko icyabiteye nange amakuru wenda bari hafi bambwiye yego nuko ngo umudamu afatwa n'indu yahamagaye uwababaga hafi mu buzima bwa buri munsi ariko ngenekeza kari mu buryo bw'uko ari we rufite imodoka ati indira mfashe abari we wihuta amujyana kwa muganga urumva umugabo ashobora kuba yaramenye nyuma ko uretse nkubaze yego kuva imirenge ibiri hagati none uyu turere tubiri imodoka ituruka hafi mu kandi karere ikaza mu kandi karere gutabara kujyana umuntu kwa muganga urumva yasanga ahubwo agiye hari uwo muntu ubwenge bw'umuntu ufashwe n'inda uko bukora butabaza mu kandi karere biba bigoye none hehe ndukwe aho hantu isukiramo ubwo mu kagari ka Katabaro harimo imodoka zingana iki zose zaranze umwaka ni muke baha mu murenge wa Kimisagara habamo imodoka zingana zose zaranze mu karere ka Nyarugenge habamo imodoka zingana zose pe ku buryo hitabajwe imodoka yo mu kandi karere
ibyo byose nubwo byaba ari ukuri byatuma umuntu akeka ko ibyo bamuvuga ari ukuri kuki ufashwe ninda nuhamagara umugabo ako kanya ugahita uhamagara undi umuntu ku ruhande nabyo byaba ari ikibazo oya nahamagara n'umuntu ku ruhande ariko hafa yego muri ako kagari mu mudugudu mu kagari mu murenge mu karere byananirana tugatangira kwitabaza imidugudu duhana imbibi na karere ariko bitarenze ibirometero bingana kuriya wabaye ute nawe uri gukeka ko ari hafi yuko byenda kuba byo yego ariko ntabwo mbihindura byo kugeza igihe DNA test izemereza Ha, rwe rero simbizi iby'imihanda yawe. Ubejo bundu zabutwite uvuge ngo imasaka ngo niwaze bajyane kwa muganga. Ariko rwe. Nukajutsetsa. None se? Oya gusa narone iki cyo sinyemeye wa muganga. Ibitu ngewe niko nabyemeraga numvaga guhamagara umuntu ati ngo injyane kwa muganga numvaga nacyo bitwaye. Ariko wa mugani hari n'igihubu bahantu uhaba ari kutaziranye n'abantu baho cyane. Umwaka wose. Hasa nanone ko numvise mu mwandiko ngo abaturage bahoraga bakiza. Bakizaga bo bataziranye. Uri kwibarisha rero ibyuzi nka mwari. Oya ndi kwibaza ahubwo. Nkizeho question mark. Byaba ari byo kurya bari ishyano. Biramutse biri byo. No, biramutse biri byo nibyo kuko ryaba ari ishyano. Biramutse bitari byo. Nanone byaba ari ishyano. Nabyo ni irindi ishyano rya Gashyantare. Dore rero ko turi muri Gicurasi ngize amahirwe. Urumva? Yego. Ni gute woroshya? Ni gute woroshya? Ibibi bikuvugwaho. Ni gute ugira uruhare mu koroshya ibibi bikuvugwaho bigasa n'ukuri kandi atari ukuri. Iyi ni kesi ibyo bintu biramutse atari byo. Hagakozwe iki cyo gihe? Buri muntu wese afite ubwenge ariko. Umuntu wese urengeje imyaka 18 afite ubwenge. Hakitabajwe. Yewe twigeze kumva no mu ijambo ry'Imana bavuga ngo umuntu naho yaba ari umwana agaragarira mu byo akora. Niba umurimo utunganye kandi uboneye. Sibyo? Yego. Ni gute woroshya ibibi bikuvugwaho? Hari igihe umukozi w'Imana ukanga guhora ese wa mugani mwamushaka umuntu atera agatebe kuri ribu. Uyu munsi nareze ejo bundi nareze kandi umukozi w'Imana ahura n'ibigeragezo byinshi. Birizana. Hari n'igihe bizanwa n'abantu ariko bakabizana kubera imana. None ini kesi ari wowe uri kubyizanira se. Ubwo ni ndo byizana yari hagati y'umugore n'umugabo. Njyewe nsanze umugabo yasuye umugore wanjye ntabizi. Buretse. Nsanze ubusindi hanze se. Yego. None umugabo from nowhere yasuye umugore wanje ntabyo nzi ari uwo mugabo ntabyo yambiye n'umugore wanje ntabyo yambiye niki kiza mu mutwe wanje ako kanya ubusa ari nk'umuturanye nyine none se uri kushaka kubigereranya nibize yakora nibi harimo umuturanye uvuko ariko undi wajyaga muri urugo rugo n'umuturanye aho birumvikana yarabafashaga nyine aho birumvikana biragerageza gusa nkaho byumvikana kuko umuturanyi rwose yagera mu rugo kandi urugo ni urugendo yego sibyo yego ariko umuntu avuye kimisagara sibyo ansanze imasaka mu rugo rwanje nta gatelefone ntiyambiye n'umugore ubwanje ntiyambiye ko afite umushyitsi nakeka iki wakeka ko ari zinda feri hagati yabo turabana nizo ivyo aferi rero nizo kuki rero nagira uruhare mu gutuma bankekaho aferi nta nagize mu ruhare ariko kuki
nta communica nkajya mbwira Boaz ibiri kuba niba ndi no gufasha nkabivuga akaba bize bitwaye yarabafashaga ariko akababa hafi kandi kubaza kuki mu bikorwa byo kumfasha uri kunkorera nta communication itomo yirimo ahubwo bigatuma yuko nkeka ibindi kuko mwabagore mwe icyabagabo tubirukankaho nubundi ntabwo ari ubuntu nubwo bufasha ibyo mwita ubufasha biba bikenewe kugira ngo natwe tubone icyo ikitugenze cyanavuye mu uwo mwana bari kuvuga ibyo bintu kuvuga ko bineye ubwoba njye utabufite se oya nukuri kimana mu mutwe w'umugabo agahinduka umusazi nukuri bire nusa agahinduka umusega umusega ni burya umuntu wese uciyeho noneho akarya n'umwana n'umugore ako mu buryo busanzwe vuga ngo mu buryo busanzwe umwana uvukiye mu rugo abari uwo mugabo twabanagamo iminsi igera kuri 300 abari uwanje nge mugabo wo muri urwo rugo yego uwaba yarateye iyo ndwari we wese ntabwo bizitwa ko ari umwana we kugeza igihe hagaragariye ibindi bimenyetso nabyo byaba binurutseho nge naba ntashaka uwo mwana ndabyemera eh oya gusa ikigaragara cyo rwe abagabo mukunda abana banyu iyo uriye umugabo rero atwitse wa mugani kakana nana gakuremo nange icyo kintu nicyo kintu cyane y'ubwoba umujinya w'umurando apana nari mbeshye ngo umurando uranzuze nyine igize umujinya ukarandura inzuzi ibintu birarangira ariko ibitwara abantu si urumva bikiri kurandura inzuzi gusa abagabo none umwana wa mbere bakunda abana pe ashobora no kugafata akaba yagaha n'umutanti naho ngati mfasha uyu mwana bakitwika banze nkwika uyu mugore ariko nanone nkibaza aka bebe ka none se wa muntu muracyavuga ko ari umukozi w'Imana ntabwo yagera kuri iyo level birababaje no kuri kw'Imana ndwe hari gengewe namarirange aba hafi hari numvisha irangu muri iriya nkuru Boazi yaza kugira umwuka wera nkuko abeshya kwa amufite yari guhita ahunga ahunga ajyahe akabavuye muri iyo nzu yari gutumira uwakeka ko yamutereye inda akamushimira yes akamushimira none ko byamunaniye kuyitera akamushimira nyine ke nawe uri umubyeyi ariko ari ibintu ugera ukabivuga n'ukuri ko Imana nge nkumva ndababaye ubu waguterera inda umufasha ntiwababara nkurikira kwanze wowe uza akababaro k'umubyeyi utarabyaye kandi yubatse urugo ndakazi niba ukazi se kuki utashimira umuntu wagutereye inda none se uzi ukuntu abagabo mwikunda mugira akababari iyo namenye ko kwikunda kwanjye se nyine si ukugira ngo mbone icyubahiro mu rugo uri kubesha oya kwikunda kwiza iyo namenye ko hari umugabo wanditse umugore wawe mesaje kwikunda kwiza nuko mbona icyubahiro cy'umugabo mu rugo ese ko hari igihe nyine Imana ari itanga ishaka wa mugani umwana w'umunyarwanda uzi ko rwe ngewe nzi abantu ni nabantu babakire pese nabakire gusa bamaranye imyaka 28 babuze urubyaro ariko uyu munsi barishimye barabifata gute biriya barishimye babyumva oya nibumva ibi byabaye kura barabifata nk'ishyano none se urabona atari ishyano ni ishyano ni ukuri pe ni uri kubifata nk'ibisanzwe rigana oya nako bisanzwe bibaye koko ibivugwa ari byo byaba ari ishyano kuko wa mugani nijoro ari umuntu wambwiye ati byo ubona byose kuri izi kamera zanyu ntukabifate nk'ukuri ati abantu baraza bakerekana urukundo bagasomagurana bakashimirana bakagira iki ati nyamara ari ikinyoma bajya mu nzu bakarwana baza kuri kamera nabona Rwema nigereye aha ngo ntabwo uri romantike wowe umva ngo wowe ngo genda mbega batumye nseka nawe nababaye ngo ntabwo uri romantike mbega wabibonye iyo comment narayibonye narayisomye kuri channel yanjye ni yawe nyine hari ibyo muri gukritika Rwema batumye nseka ndarira pe ati ntabwo uri romantike nashatse no kuyisiba ngo utayiboneka ukibaza ati ese wa mugani koko ntabwo ndi romantike kundi
ndyarya mwe bashaka kubereke kuri romantique kuri kamera kubera iki ngomba kuba njyewe ahantu ndi hose yego urukundo ntabwo ari ibi bintu mubona mu mafilime muza kwirwa mukina hano makomedi gusa eh harakandikana ngo bakunenze hari umuntu wabwiye ngo Rwema ndamukunda ariko ngo yavuze ijambo rirambabaza ngo nzagukunda igihe cyose biri ngombwa ngo ni igihe kihe kitari ngombwa Rwema agomba kudakunda mu mugore we nikiba nzakimubwira ese njye mbihimba nikiba nzakibabwira abantu baravuze ngo Rwema ni umufilozofe pe ngivugo zabagira kitari ngombwa nzakibabwira ariko ngihimbe urashaka ngihimbe none oya nugihimbe ariko ukimwangukuri oya bisaba ari ngombwa igihe gishize nicyo nakora ibintu bigayisha societe nzakomeza mukunde nibyo byose bivugwa ubu ngubu uyu mugore uyu Belize azakomeza kunde uyu Boazi ubu biri mu gihe kiri ngombwa cyo kumukunda uvuze ijambo nyibutse wavuze ngo ashobora no gusohoka undati Imana erega yongiye kunyereka ko tugomba kubana byo byashoboka wa mugani ariko kubana nubu erega nubundi turabana bana mujye mu bivanamo amaranga muti uwo muntu mwabana wagutwikiye mu nzu babuzwa n'ikize kwibuye rigaragaye riba ritakisha isuka nafata izindi ngamba utakoyaza mena misanse nanone nkayisimbuka ntago byakoroha pe none ubundi se yabigizemo uruhe ruhare kugira ngo arokoke ibingi ni Imana yonyine niko mbitekereza nagara abana babantu Imana yahurutu yavuga ngo yahurutu abagabo from nowhere baraza bamukura mu nzu bamunyujije mu idirishya rya toilette siko byagenze hari uruhare yabigizemo ngo avemo none se hari ikindi kintu nibaza rero izi nkuru harimo contradiction ati gute rero ngira ngo ushobora ndabonye inkuru ahenshi zakozwe byavuzwe karigaze ndakibutse icyo kintu none nakanditsa nuze ukakubaza umunyamakuru umwe nacyo yakoze inkuru Brazil we yavuze ko ati abagabo birinde gushyushya inkuru ati ibingibi ni ibyago byabaye bisanzwe wa mugani wasanga Boaz uyu munsi hanyuma uriya mupolisi ndi kureba ashoreye Boaz ari kumujyana he kasanga uyu munsi oya iyi si video uri kure nabwo ndi kuyireba se uyu mupolisi ashoreye Boaz ari kumujyana ko ari impanuka ko ari gaza ukurikira ikiganiro cye ariko se nge mujye mubikurikira mwebwe mufite umwanya nge mfite esprit d'analyse esprit de critique urumva niyo kugira gute se na discernement e discernement niko kanuhunda biri kuna byari binaniye karikanyisobye kandi gushakisha mu kinyarwanda niko narindi gushakisha ngo mvime mu kinyarwanda nkabibura sibyo mwamfashije muri comment discernement mu kinyarwanda nubushishoze yego genda gusa nabyo niba atari byo sibyo yego hanyuma ko ari impanuka ya gaze uyu mupolisi ashoreye Boaz wabaye kuriya mu maso amujyanye kwa muganga gusa none se ubundi yafungwa akimeze kuriya icyo ndi kubaza nyine ubuhabuza abandi bantu bashorera Boaz oya birashoboka ko wenda buretse uravuze ngo na madame wa Boaz polisi niyo yamushoreye imuriza hariya muri ambulance oya none kuki Boaz ashorewe na polisi hari igihe abashobora kubera abaturage bavuze ko ngo yatwitse inzu abaturage bavuze ko yatwitse inzu guhera kuri icyo rero yego ni investigation ibigiye gukorwa kimwe nuko ari nabandi bazagenda bahamagarwa muri uyu mwandiko bazamo abagiye kubakiza mu mirwano wababonye nabo ni benshi hanyuma nyuma y'imirwano n'intonganya gaze ngo igaturika yego ngo numva ngo umufasha bavuga ngo yabanje ngo yahise agenda amugaho ngo sheri ngo gaze iraturitse aho kugira ngo ati ngwino dusohoke twiruke ahita amubwira ko kantu gusa ngo gaze iraturitse ati ubu turi gushya rwose hanyuma banyuze mu idirishya gute
Rema umusesenguzi we bwe ati ngi byo simbyemeye ko byaba ari amakimbirana asanzwe ntagiri ari impanuka isanzwe birahagije gukeka ko atari impanuka ndebe uyu mupolisi ashoreye ko wazamufashe kuriye kandi nawe yabaye kuriye wagira nimuntu uyu muntu arimo arababara yeah wagira nimpuwe utu uyu muntu arimo arababara Okay satana ariko no mugome n'ukuri pe kuko sinekereza ko ukuntu umuntu yababonaga wa mugani yabaga ibyo tubona tubonesha amaso yacu ahubwo satani rimwe na rimwe imana ijye imugurira akantu kubera ko adatinza kugaragaza abantu babesha ko ari abakozi b'imana kandi ari abasatani urumva ntibaba ba satani ngo igihe kirageze fata bibiliya dusoma Raifatasi uramiye mu telefone yawe ntayo nguhoye munsi uradusomera ntacyo Gasaro TV